cyagihe yirukanse ahita asohora ibintu byawe hanze yirukanse ari cyo kimujyanye yagezeyo ahita asohora ibintu byanjye ahita bijugunya hanze kubera umujinya kubera umujinya ngezeyo ambwira ko atanshaka abwira n'abaturanyi ko atanshaka amagara n'ubuyobozi nukumbwira ngo nagashaka kuzongera kumbonesha amaso yanjye ngo nanjye mwibagirwe ngo nitunahura mu nzira sinzamusuhuze azagende nanjye ngende ngihe mima baya nyumva nukuri ndamusaba imbabazi ibyo nakoze ntabwo ari njye wabyikoresheje ni umutima basi azambabarire azambabarire yenda reka kunyisha yenda mbwira ahantu ari nta kibazo nashaka nyirukane ariko nizere ko umeze neza badukurikirana umunsi ku munsi wakoze subscribe nagushimira cyane nawe utarayikora ine mwanya kujya wikora ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu nk'uko bisanzwe uri mu ntara y'amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba gusuhuza kandi nagushimira ngo hano ikaze mu biganiro byacu bigiye bitandukanye aba diaspora muri rusange ndabemera cyane ndetse n'abarundi mudahwema kuduha message cyangwa mutubwira ko mudukunda natwe turabakunda cyane abari mu bihugu bigiye bitandukanye mubasha kumva ururimi rw'ikinyarwanda tabashuhuje kandi n'abashimira cyane gahunda yanjye ni ya yindi reka mbanze namamaze ubundi ibintu bibashe kugenda neza cyangwa ntumikire abantumye ibintu bibasha kugenda neza nyarukira kunyamba construction limited ubundi bibashe kugezaho ibikoresho bijyanye n'ubwubatsi ubundi wubake inzu iburutare tugufitiye amatafari meza amabuye meza kokasi nziza ubundi tukakugereza aho bikwiye kugera wowe uri kubaka urusengero ibyo bintu birasengeye wowe uri kubaka etaje yawe tugane ubundi tuguhe ibikoresho bikomeye cyane kandi bifite garanti by'umwimerere ubundi tubikugeze aho bijya ku binyabiziga byacu biba bihari ewana unyarukire no kuri matovu ubundi wowe ufite indwara zigiye zitandukanye zakubase za rubaga impande ndetse n'indwara zanze gukira zijyanye n'umubiri niyo uri umusaza barakuganga kongera ugasubira mu ukongera ukavugana mutoya kabisa kuko imiti bagukubita za ndwara zagiye zikubata ewana ubasha kugenda neza bamwe bafite indwara zitandukanye bafite inyatsi bafite za karande ubundi busobanuro mukurikirane iyi videwo ubundi mubashe gusobanukirwa ukuntu ibintu bihagaze gahunda yanjye ni yayindi ni bucece mu gace kuko bisanzwe ntima nkokora ikiroso ndabemera cyane ikaze kuri sawa sasho murakoze cyane umeze utese ndaho nyine byanabyo se namera neza ko ibyambayeho mu minsi ishize ko n'ubundi nari ndi kuri izi kamera abantu babibonye yego nyine byarushijeho kuba bibi kurusha uko nabitekerezaga baca umugani mu kinyarwanda ngo ibyago biba ku bagabo kuko iyo ubudahari ntabwo byari kuba ku giti cyangwa bibe kudahari ubwo nyine ugomba kubyakira ese muri iyi minsi reka nitemere nikokorera muri iyi minsi bihagaze bite nshaka muri iyi minsi ni ibintu n'ibibi sinakubeshya rwose mimaraho se nta nubwo nzi n'amakuru ye ibyo se bibaho ibintu byarankomeranye kurusha uko nabitekerezaga ahubwo nikuyeho narindi kuko umunsi navaga hano uzi ko yansize hano arirukanka nagiye nsanga ibintu byanjye yabishyize hanze ahita nsohora aranyirukana ewe cya gihe yirukanse ahita asohora ibintu byawe hanze yirukanse ari cyo kimujyanye yagezeyo ahita asohora ibintu byanjye ahita bijugunya hanze kubera umujinya kubera umujinya ngezeyo ambwira ko atanshaka abwira n'abaturanyi ko atanshaka amagara n'ubuyobozi ababwira ko atanshaka adashaka no kuzongera kumbona yagombye guhuriza ubuyobozi arabuhamagara mwana nyagasani nyuma y'ibyakubayeho muri ubwo buzima waciyemo yenda mu minsi ishize byaje kurangira bigenze bite sobanura abadukurikiye urumva nageze yaranyirukana nagombaga kwikorera utwo tuntu twanjye tw'ubusaba busa nari mfite mu muhanda kikozi hariya nakoraga mbere aho nubakishaga mbere y'uko banyirukana nyiri landirodi kuri uriya mukire hari umuzamu usigaye amurindira ibikorwa aho wubaka amazu yubakisha naragiye mbona ni ahandi bujye mbona gusubira ku muhanda kumwe nararaga mu bihuru mbona ni danje ndagenda ndamwegera turaganira arambwira ati rero bose yarakwirukanye
amenye kuba hano ibintu byarushaho gukomera. Ambwiye ati noneho wowe gendura hano utsimba utuntu twawe. Noneho wujuza uryame ariko mu gitondo kare kare ubyuke uhita ugenda saa 10 bibaye byiza wa wagiye. Genda musaba nibyibuze nka saa 11 najya mba nagiye. Arambwiye ati ariko ujye ugerageza byibuze uhagere saa 4 nuzagere imbere ya saa 4 z'ijoro. Uhagere saa 4 none nuhagere saa 4 saa 11 zuzuye ube wagiye. Ni ukuvuga ngo saa 10 watangiye kumbyutsa niyo nasinziriye. Kuko abize abazamu ntabwo bapfa gusinzira bo baba bagenda bazenguruka kaza. Saa 10 njya kumva ngo marankomanga ati byuka witegure. Nyine nkitegura saa 11 nkajya gushakisha ibiraka nakibona nuko nakibura nyine nkashya. Hari umuntu ushobora kureba iki kiganiro cyangwa nanjye ubwanjye ku ruhande rw'uwo muntu cyangwa nanjye ubwanjye icyo nibaza. Reba ukuntu wambaye agashati k'umweru gafuze akavuga ati uyu muntu ni gute abantu bameze gutyo cyangwa abana n'umuzamu cyangwa avuga ngo yarakubiswe. Iki kintu ahora bivuga hiki? Utu dushati ngira ngo abantu bakuri iki kiganiro abagiye bakurikirana ibiganiro byanjye byabanje iyi ni imyenda bazi. Biragoye kongera kumbona mu mishya kuko mfite imyenda ya mbere, mfite imyenda umugore ajya kunyiba iyo yasize ye n'ubundi yagiye nambaye iyi. Iyi rero niyo nambaye iri ejo bwo nambaye indi shati niyo umuntu yamaye. Yego. Buriya nyuma yaho nta yindi myenda ndagura kuko nta bushobozi mbona amafaranga abara yo kwirira nayo kwifashisha nago yangurira umwenda amafaranga mbona. So abantu rero banzi ino myenda yo barayizi cyane kuko mu biganiro byahise ino myenda barayizi kariyo nakoreshaga n'indi batabona iyo batabona ubwo nyine barayijyanye umugore arayijyanye ntago nayibona. Niyo mpamvu ahubwo bazajya bakunda kubona kumbona muri iyi myenda muri iyi shati n'iriya yindi nakoranye kuko niyo myenda ngira. Uwakubona ntago yabona kuri umuntu w'umusirimu wambaye agashati gafuze n'abantu ngo ntago ngera n'indimi cyangwa ngo nje ku ruhande yambaye agashati gafuze n'uwo mwahurira mu muhanda umuntu uri gusaba ntago yavuga ko nta kintu ufite ahubwo yagusaba nawe ukaba umeze uko nguko uwe n'iki gera mu buzima bwanjye ukuntu umeze. Abantu benshi tuziranye bo barabizi nge nibanda ku isuku nishaka ngira umwenda umwe nishaka mbe nabwiriwe nta buraye ariko byibuze isabune y'ijana ni nayo burandajya kushakisha mpaka nyikopesha ariko isabune iboneke. Nibanda ku isuku kuba nakarabye nanafuze nkajya no kuba nagura amavuta y'ijana y'ubuto nkayisiga ariko nkabansa neza kuko mbimesha amahoro no kuba najya kwakikira ko umuntu nsa neza aho kugira ngo ngende munukira magingo ya ku mugore mwabanje kubana cyangwa ku uwo nimba wambwe ko mwabyaranye sibyo bimeze bite bihagaze gute ntago murongera kuvugana ntago turavugana sinzi amakuru ye sinzi n'ahantu aba nanjye ubumba nifuza byuze no kubona umwana wanjye kuko urumva nyine umubyeyi ku mwana abamukumbuye ariko nyine nanjye ubona araburana nyuma y'amasomo cyangwa nyuma y'ibyakubayeho navuga ko ari ibibazo burya yice mu bigeragezo bitandukanye nk'ibi ngibi wagiyucamo uriteye ufashe nyokubuje ugiye kumuterera ivi njye niko navuga pe ugiye kumuterera ivi uratinyuze ahangwa wabaye intwari gusa nyine uratinye ukavuga tereka mbikore muterera ivi ariko nyine birajabutse biranze wowe ntangaruka byakugizeho byanyizeho ingaruka ngiye ku bwanjye ubwo mbona hari n'igihe ntekereza nkumva imana yaranyanze imana yanyweye amaboko kuko mbona imana itakinyitaho nkurikije ibibazo byambayeho banyirukana mu nzu ngeze aho njya kuba muhanda umuntu aramfashije arantoraguye none nawe aranjugunye none nanyanze burundu kurusha uko byari bimeze ngiye ku bwanjye numva niyo tutari kumenyana byari kumesha amahoro kurusha uko twamenyanye kuko aho twamenyaniye ubu niho nsigaye ndara nabi n'umutima numva nshira urubanza kuki namutereye kuki namukunze ubundi agomaho gomaho umutima ugucira urubanza urubanza ugucira n'urwiki buriya njye umuntu yigeze kumbwira ati biriya byakubayeho byari ngombwa kuko niba utinyuka umuntu wagutoraguye uriya n'inyokobuje ukajya kumuvuga ngo uramukunda wowe we yagukunda ariko we ntabwo wemerewe kumukunda ndavuga nese urukundo ko rujyaho rushatse ngiye nari nzi ko urukundo ari rwo ruyobora umuntu ati reka da urukundo ntabwo rutegeka umuntu ruraza ariko wowe ukabyihorera nyine ntacyo warukoraho ukarekera ngiye nabwandi rero nanjye numvaga nta kintu nzakora ariko
abantu bakangira inama ngo nacyo naho nahera nza kugira amahirwe umunyamakuru Kiroso ambwira imubwira ibyanjye mubwira ukuntu mukunze harambwiye atari ko namufasha rimwe mukaganira ubwo wejye umukora utuntu twiza icyo kubwiye ugikore urebe utu gift wa muhanga ubwo ndi umukene. Okay, niki wicuza kuba waratandukanye nawe cyahera kwirukanye cyakuba ari umuproposal ko mukunda ngiye ikintu nicuza icyambere kuba naratandukanye nawe ndabyicuza kuko hariya nari ndiho neza kurusha uko ndiho ubu yego icya kabiri nararaga ahantu heza kurusha aho ndubu icya gatatu none abantu bavuga ngo ndimo ndafura yendaho ndimo ndafurira nkajya kumugeza ahantu nuko yena nibikunda hari igihe kamera uzaza ubona ahantu mfurira ndagenda ahantu kumugezi mu gishanga nkagenda nkafurirayo nkayanikayo ndafura imwe nkayanika indi nyambaye nkazamuka nkajya kuyibitsa urumva nuko mfura ntago ngira aho mfurira mu rugo ahantu ntago ngira ahantu mu rugo umuntu yansura ngansange nyamara hari ako kururiya mukobwa kwa mimiho byari byoroshye kuba yahansanga kansura tukaganira urumva ricyo nahombye ikindi nahombye yego nahombye urukundo nari ngiye kubona numvaga ari bwo buzima nongiye kubona numvaga ngiye kongera kuremerwa ubuzima naye ndimo nshima Imana mvuga none Imana iranyibutse mu bibazo nahuye nabyo noneho nange Imana irandemeye hari ikitangaza ikoze ariko naje kubona nsanga Imana naga hari kinkunda aranyibagiwe yanywe yamaboko niba naritwaye nabi birenze niba byaragenze bite niba narabaye mu bahari nyuma simbiza ariko mbona Imana yaranyweye amaboko ndakeka ibyo byakubayeho urabona ibyagiye bikubaho byuri ibya mimi arakwirukana uca mu buzima bugiye butandukanye hari uwo mugore wawe mwabanye umugore wawe mwabanye ubu ngubu byanga bikunda ashobora kuba yabonye ikiganiro niba ataranakibonye uba aramusaje akakubwira ati mugabo wanjye twarakundanye twarabyaranye nshaka kugaruka tugasubirana kugusaba imbabazi aho wasubiza iki njyewe rero aje yena nashimishwa nuko mubonye ariko cyane umwana wanjye ariko ubu ibintu byo gutekereza mu mutwe ubu ntabwo ngitekereza neza ntanjye sigaye numva sinzi ukuntu sigaye numva ameze kuko no gusinzira bisigaye bingora nyuma y'ibira bintu bimbayeho ibyambayeho banyirukana hari anacungaga amazu ndi radrondi bikagera ko kwa mimi aranyirukanye nkaba ngeze ku muzamu yenda nawe sinzi uko bimeze ntanagira yakanyirukana ni ukuvuga ngo ubu ntago mfite gutekereza neza ndimo najya gusaba ahantu akazi bakama nkashima Imana ariko iyo nkavuyemo mba mvuga nese aya mafaranga mbonye ko n'ubundi ari make urabizi muri iki gihe ni ibihumbi bibiri baguhemba niba birenza ni biratani yabaye menshi gahunda yawe ufite ubwoye buriya ubarezi ejo hazaza byibuze ushingiye no ku buzima urimo ubu nkurikije ubuzima ndimo kubara mu mwaka utaha reka nawe ugezemo nawe ubu ndabona bigoye. Okay, birumvikana nta cyizere wifitiye ese nta bavandimwe ugira ku buryo uwo wavuga ati abavandimwe banjye bakansapotinze bakamfasha ava muri ubuzima ndimo niyo bangurira ibikoresho byo kuryamaho uburyamo byo kwiyorosa bakankodesheza n'inzu byuze ukwezi kumwe cyangwa abiri ubutaha nanjye nazikodesheza nkongera nkiyubaka nta bavandimwe ufite mfite umuvandimwe yanyweye amaboko ndetse abifashijwemo n'umubyeyi nari mfite nawe nkuraho amaboko aravuga ati yagize amafaranga muri kiriya gihe nagize amafaranga ariko mbura ubwenge ntabwo nitaga ku bavandimwe kuri famiye yego so rero maje kuyabura urumva bo baranyanze bankuraho amaboko maje kuyabura ahubwo wenda bari no kwishima bakishima bakavuga ati sawa kuko urumva nanjye ikiriya gihe nari mfite kudufaranga sinabarebaga sinabikozaga yes ni narabanze ni ya gahunda yitwa ngo gira so yiturwa indi niko niko babigukoreye rwose nibyo kuko nanjye ndabyemera ko nitwaye nabi na nyuma nasubiye kubasaba imbabazi barazinyima baravuga ngo usabye imbabazi azihabwa ariko ubwo n'imbabazi kwimye wowe akabarazi basabye bate ntambwe kuzibafata ubwo Imana nyine niyo igena byose mbo hari abantu badukurikiye bisaba sasho hari abantu bari kureba cyangwa bagukurikiye banatukugiye nibyo waciyemo n'ubuzima wagiye ucamo ni iki wabasaba magingo aye kuko hari abantu bagira umutima ukunda pe abantu bose ntabwo baba bari kimwe
hari abantu bagira umutima ukunda umuntu ushobora kuvuga ati reka muhe ibihumbi icumi cyangwa reka mwishyurira inzu ukwezi kumwe cyangwa reka mugurire icyo kwiyorosa cyangwa reka mugurire matera cyangwa mugurire aho kuryama wowe ntuzayabona iki wabasabye njyewe umuntu ufite umutima wo gukunda w'impuhwe byibuze amfashije nkabona niyo kaba agashambureti nkakabamo yende ibyo kujya nyirwariza yende nkakomeza nkashakisha niyo nabwirirwa kuko ni ibintu maje kumenyera ariko mfite ahantu ndara ahantu ngiyama ubundi ufite ahantu ngiyama ibindi byose urabyihanganira ubuzima bwose ubaye murabwihanganira ubundi mu buzima busanzwe mu ishuri wize iki ubundi mu buzima busanzwe nize ibintu bya bijyanye n'amashanyarazi electrical niyo nize ugeze kujya kwaka kazi se muri icyo kigo gishinzwe iby'amashanyarazi nyine muri electricity nagiyemo nshaka akazi biranga nashatsemo inshuro nyinshi biranga ariko ushobora kuba ufite umwaku none nagari umwaku ahubwo kugira ngo hahe napfushije niba navanga napfushije ubuzima bwanjye bwose ibintu byose byaranyanze nta kintu kinkunda sinzi n'abankurikiye niba bankunda simbizi nzi kuba hari nta sinzi so bazabigaragaza abakurikiye bazabigaragaza nimba hari ugukunda ariko byanga gukunda bagukunda kuko utagukunda nubwo ntiyakuremye imana yayo nyine niwe igomba gukunda isi uko yakuremye cyangwa cyaguteguriye kuri iyi si wenda tugane ku musozo w'ikiganiro urabona hari n'izuba ryinshi turiho natwe tumere nabi twari turi kuvuga uko umuntu yagufasha ufite umutima ukunda umuntu ufite umutima ukunda gusa uwabikora niba namuheka niba namubyinira niba namuririmbira se reka nkubaze nk'umuntu agwaye ibihumbi ijana wabikoresha iki wabimarisha iki amafaranga nyafashe se ahubwo nasinzira hari mba numva niba nagira ibyishimo none bimeze bitaye amafaranga kuyambwira no kuyabona ahantu ari gusa nayafashe mba numva ari igitangaza wayakoresha iki shaye yangira akamaro nanatangira niyo natangira nkashaka amakoroshi nkicara ahantu nka dodi inkweto niyo natangira ncuruza inyanya n'intoki ayo mafaranga yangira akamaro ayo mafaranga nayafatishije ibihumbi ijana gira ikintu ubwira mimi kuri kamera zawe mimi gere none reka nkubwire kiro njye ntabwo ngiye kukubeshya ndanapfukamye pe mimi niba nyumva niba mima nyumva rwose nakubeshya oya wirira umuntu w'umugabo rwose oya wirira kabisa kire umva njye oya tuze njye hari mesaje nagiye mbona mu bantu bagiye bavuga ngo uri umusazi ngo iki ngo uzamuhitana mesaje nagiye mbona ngo ibiki n'iki bari abantu n'iki bababwira ngihe mima abaye nyumva ni ukuri ndamusaba imbabazi ibyo nakoze ntabwo ari njye wabyikoresheje ni umutima basi azambabarire yenda reka kunyisha yenda mbwira ahantu ari nta kibazo nashaka nyirukane ariko azambabare ku byo nakoze aho se yari atuye yaragucumbikiye yarahimutse ntaho hari nagiye kumusaba imbabazi nsanga telefone ye yavuyeho niyo wamuhamagara nayo wabona ntabwo ikibaho ariko oya wirira ni ukuri wirira urumva njye ambabariye pe niba nakibona kanyumva azambabarire ntabwo bizongera nzamuha amahoro ye rwose nta kibazo icyo umutima wawe ugushinze ubu muri aka kanya ni iki ni ukubona namuporopoje iyo mbyihorera uvuga se ko wahubutse cyangwa ni uko nyine bitakunze ngo agukunde nyine uvuga ko wahubutse icyo uri kwicuza icya mbere nicuza ni ugukunda umuntu tutari mu kigero kimwe ntabwo turi mu rwego rumwe muri mesaje muri komenti bagiye bashyiramo simbizi ntabwo nabibonye ariko njyewe icyo nicuza ni ukuba narakunze umuntu tutari mu rwego rumwe nicyo nicuza n'umutima wanjye ngo ucire urubanza reba muri kamera hariya ugira ikintu ubwira mimi utugana ku musozi w'ikiganiro cyacu n'abafana bagiye bashyiramo komantere bavuga ati uyu muntu ni umusazi ntabwo yagize gute bagiye bashyira komenti nyinshi ni iki babwira nyine ikintu nababwira ndabasaba imbabazi niba barabonye ari ibintu bidakwiriye kuko byo wa mugana asimbutse urwego nagiye ku rwego nariho ariko nanjye ntabwo hari njye n'umutima ni umutima wamukunze ndabikora rwose pe ntibazandenganye ahubwo inama zabo
bangira inama niba mwemisoma muzajya mumbwira abanyamakuru. Hagize umuntu akavuga ngo ndashaka kuza kujya mu kimbo cya Mimi kugira ngo dukundane, niki wamubwira? Kereka nabibonye namubonye se ukuntu ugendeye ku isura, ukuntu ugendeye ku mutima, icyo ukuntu ugendeye ku ki wowe? Njye nkunda umuntu ufite umutima ukunda n'uwimuhe adakunda ibintu ko nta bintu mfite nk'uko nkunda pe. Nkongera nkibaza ati se uwo muntu muramutse muhuye nta hantu ufiteho kuba, nkuko twabivuze yenda ariko ushobora kugira umugiraneza cyangwa nawe Imana ukazagira amahirwe ikagufasha ukabona ahantu ho kuba. Wenda wirira ni ukuri wirira nta muntu w'umugabo amarira y'umugabo atemba ajya mu nda ihangane nyine wirira ni uko atari wowe bari wowe wahabyumva neza njye n'igihe urimo kubyumva uriya wowe we ntabwo wumva urababaye biragaragara kabisa. Ndakubwira njye nsigaye ndara nasinziriye mbitekereza atari ukuvuga ngo ni uko ndimo ndarara ngo mubizi wubaka ngo ni uko mbana n'umuzamu oya kubera ubuzima wapi ahubwo ntekereza ibyambayeho nkabona ko Imana yanyenze burundu burundu. Ijambo rya nyuma Mimi aheruka kukubwira muhura cyangwa muri kumwe uvuye ahanganiriye ni ukumbwira ngo ntabwo ashaka kuzongera kumbonesha amaso yanjye ngo nanjye mwibagirwe ngo nitunahura mu nzira sinzamusuhuze azagende nanjye ngende ngo sinzanamurebe ngo kandi nzarebe abo turi mu rwego rumwe. Iryo jambo niryo ariko kukubwira yarabimbwiye yaranagukomerekeje cyane. Ubu magingo Mimi aramutse atungutse ahangaha icyo wamubwira reba muri kamera nicyo wamubwira? Namusaba imbabazi ku byahabaye kuko nanjye ikintu namubwira namubwira ko ari urukundo n'umutima wanyoboye ntago niyoboye mbabarire. Aramutse akubwira se ko yemeye wabigeze nasimbuka nakishima birumvikana. Dusa tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu nkuko tuvuga izuba hano ni ryinshi kandi nawe wo gukomeza gushavura wa mugani w'Abarundi niwe bakunda kubivuga wo gukomeza gushavura. Ijambo rya nyuma wongeraho ni iri? Ijambo rya mbere nongeraho rya nyuma ni ugusaba Imana ngo abareho indengera abantu nenda bafite umutima utabara bansengere amasengesho yabo ndayakeneye nta kindi. Abantu bafite umutima bakunda gusenga bansengere ubuzima burandemereye nsigaye numva nakiyahura nkabitekereza ariko nkumva nabwo ntabwo ari byo ni ubugwari ariko bisigaye binshanga mu mutwe wangeramo ibitekerezo byinshi. Bwa nyuma rero ndashimira abantu gusa bagira n'ibitekerezo batanga nanjye buriya nzabibona yenda njye mbisoma abantu batanga ibitekerezo kuko comment niba wararebye ikiganiro twakoranyije ubundi comment yagushegeshe cyangwa yakubabaje ni iyihe muri ziriya comment batanze? Sinzi umuntu nabonye sinzi ahantu nabirebye umuntu aranyereka aravuga ngo umuntu wanditse avuga ngo nanyirukane ngo nazamwicira mu nzu nta gahunda yo kwica umuntu ufite rwose nta gahunda yo kwica umuntu nagira mu mateka yanjye wapi no kwica inkoko sinabishobora. Yagushimishije ni iyi? N'undi muntu wavuze ngo uriya mukobwa yankunda kuko ntago azi ari igihe yaba ari njyewe cyangwa nagenda asenga abaza Imana wasanga ari njyewe Imana yamugeneye uriya muntu Imana imuha umugisha niba nanyumva musabiye umugisha utagabanyije Imana yo mu ijuru imuha umugisha kandi niyo yamuhaye ubwenge. Yego. Reka wenda dusoze ikiganiro cyacu noneho wenda abantu bazajya muri comment basobanure ukuntu babibonye bakugira inama n'ufite umutima wo gufasha azagufashe ariko wirira rwose uri umuntu w'umugabo ihangane wirira. Reka nsoze ikiganiro abantu bafite umutima ukunda nyine nkuko nabivuze bazagufashe barenda bagushakire n'uwagukodesha inzu bagushakira aho uba bagende bapfundikanye bagushakira ahantu uba kandi ikindi wa mugani si wowe wigize gutyo uko umeze wirira rwose kubona umuntu w'umugabo arira ni ibintu biba bibabaje cyane kandi murabizi gahunda yanjye murayizi nibujece mu gace kandi muzi ko ndimo nkokora ni ya mihanda cyangwa n'ibya biganiro byanjye nibagezeho umunsi ku munsi nibashakira amakuru agiye atandukanye. Ubutaha urifuza ko ndamutse mpamagaye Mimi hano ari iki namukubariza? Wamumbariza ikintu kuko yanyangiye niba hari icyo namucumiyeho cyangwa nacumuye ku Mana ubundi ukamumbariza ngo ese koko
uwamukuye amaboko ku buryo no kugusuhuza ari icyaha yego ikindi cyanyuma mumbariza wamaze ngo kuko amaboko atareshya kuko nakaramukanye umuntu ajya akunda uba mu rwego rumwe nta muntu wemerewe gukunda uba atari mu rwego rumwe azabwirwa n'icyo mu rwego rumwe kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo kunda mugenzi wawe nk'uko wikunda yego okay reka bihangane uhaguruke basi gireka nsoze ikiganiro cyanjye ubundi ibindi naho ubutaha tuzatumize Mimi tuzatubwire uko bimeze nawe nkubwira ngo unyarukire munsi w'ikiganiro hamagara nimero ziriho cyangwa utwandikire tuguze n'uyu musore ubundi mumufashe ufite uko ashoboye muzaduhamagare tuzamugezaho ubutumwa bwanyu ko muzamwabwohereje gahunda ya yindi ibuceke mu gace cao ndabemera cyane n'ikirosa.